Nari nabazwe namaze iminsi ibiri ndi muri koma. Aho naviriye muri koma bagiye kunyereka umwana nabyaye nkihagera nahise n'ubundi numva nkubiswe n'inkuba mpita mba nk'umuntu usinziriye n'ubundi. Bampamagaraga bamwe bambwira yuko ngafite imitwe ibiri ndetse ngakagira n'amaso ane, barabimbwira cyane. Hanyuma njye nkagerageza guhamagara umugore wanjye nkamubaza se bimeze gute. Nyuma nibwo bagumye kubinyumvisha nkajya mvuga ngo wenda baba banguraniye. Ubundi bigeze nyuma nibwo nabyakire. Nyuma y'iminsi ibiri uri muri koma, wumvaga ko umwana nyine atari we wabyaye, wumvaga ko bakuguraniye. Numvaga ko banguraniye kuko ntago nari mbizi ko mu nda yanjye harimo umwana umeze kuriya. Nahise numva ngize ubwoba ndavuga se ubu umugabo arabyakira ute, ubu si ntarahita njugunya. Kuri njyewe numvaga ari ikibazo gikomeye, nkumva ngize agahinda gakomeye. Noneho najya no gukingiza nkabona abandi babyeyi ntago banyitayeho, nkabona baranyihunza. Ubwo rero nkabyakira gutyo kuko Imana ariko yari yamumpaye. Yes, ni Afrimax TV online. Jina langu ja neponsa byumva turi mu burasirazuba bw'u Rwanda, ni mu karere ka Kayonza. N'urugendo rurerure cyane mbabwije ukuri twakoze uyu munsi kugira ngo tugere muri uyu muryango twifuje kugeramo. Hari impamvu nyinshi zihatugenza, ntabwo ndi butinde kuko namaze kugera mu bagize uyu muryango, ngiye gutangira kuganira nabo banadufashe kumenya neza neza aha twicaye uyu munsi ni hehe. Bravo neza. Nanga patrange uraho ariko ni kure cyane. Kamere hano iruhande rwanjye hari uyu mupapa, mwakira uwunda twibwire. Muraho neza. Muraho. Aha, watwiye ko witwa? Nitwa Kanimana John. John. Okay, hanyuma mama muraho? Muraho neza. Witwa? Nyansabimana Miriam. Ya, ngirango rero ngaba bagize umuryango twifuje kuganira nawo uyu munsi. Ni impamvu imwe, ni umuryango twamenyemo umwana ufite ikibazo cy'uburwayi bw'umutwe, ariko ngiye gusaba ko ababyeyi bamfasha kugira ngo tube twabyumva neza. John, turagira ngo rutubwire umwana byagenze bite, ubundangana ate, ni umwana wanyu wa kangahe? Umwana wacu ni umwana wa mbere. Yavutse ku itariki 22 z'ukwezi kwa kabiri 2020. Hanyuma afite amezi umunani. Hanyuma ubwo ngubwo yavutse afite uburwayi bwo mu mutwe, bwarayoberanye cyane. Tujya kwa muganga batubwira yuko ngo afite uburwayi bwo amazi yo mu mutwe. Hanyuma twaragerageje turavuza mu buryo bwose twari dushoboye, kugeza n'ubwo imitungo twari dufite twagurishije, ariko biranga iby'ubusa. Twagiye i Kanombe biranga, batwohereza aho bita Iruri. Turagerageza, ntabwo bigaragara nk'aho bikunze, ariko nyuma yaho haza kugaruka ikibazo, bavuga yuko agapira bamukizemo kazibye. Ariko ubu ngubu ubushobozi bwo gusubirayo bwarashize, kubera yuko ibyo twacungiraga byose twarabigurishije byararangiye. John, reka duse nabumva neza, mwatangiye kuvuza ryari? Umwana yari afite nk'igihe kingana iki mutangira kumuvuza? Umwana ndakeka yaragejeje amezi atanu.
nibwo twatangiye kumuvuza. Hanyuma umunsi wa mbere abaganga bababwiye ko ari iki, mwabyakiriye mute? Gusa batubwiye yuko ari ikibazo cy'amazi mu mutwe, ariko nyine twebwe twumvaga yuko ubwo burwayi kuko butamenyerewe twe byaraduyobeye cyane biraducanga, ariko batubwira yuko bazagerageza bakamuvura, niko gukoresha uko dushoboye kose tukagurisha utwo twari dufite tukagerageza kugira ngo turebe ko bamuvura. Ya, reka negere na mama hano. Mama, umwana umaze kumubyara ameze kuriya, bwari ubwa mbere hari ndakiye kubonye umuntu ameze kuriya. Wabyakira iki wate? Wabyakira ute watekereje iki? Natekereje iki Imana yamoye. Noneho najya ndeba abandi babyeyi bahetse abana bazima nkumva agahinda karanyije. Rero kubw'amahirwe mvuye kwa muganga mbona umugabo abyakiriye neza. Dukoresha uko dushoboye turamuvuza, aho bigeze rero biranga. Nibwo rero twifashishije ubuyobozi kugira ngo urebe ko hari icyo byadufasha. Reka tumanze turebe aho ngaho. Uri kwa muganga ugikubita amaso umwana wawe, yari mu yihe shusho? Tubwire nimba ubyibuka. Nari nabazwe, namaze iminsi ibiri ndi muri koma. Aho naviriye muri koma, bagiye kunyereka umwana nabyaye nkihagera. Nahise n'ubundi numva nkubiswe n'inkuba, mitamba nk'umuntu usinziriye n'ubundi. Noneho rero nyuma nibwo bagumye kubinyumvisha, nkajya mvuga ngo wenda baba banguraniye. Ubundi bigeze nyuma nibwo nabyakire, nari ndi kumwe na mabu uko arabinyumvisha, ndabyakira ndatangya mu rugo mbona n'umugabo arabyakiriye. Ubwo rero tukomeza kwihangana gutyo. Nyuma y'iminsi ibiri uri muri koma, wumvaga ko umwana nyine atari we wabyaye? Wumvaga ko bakuguraniye? Numvaga ko banguraniye, kuko ntago nari mbizi ko mu nda yanjye harimo umwana umeze kuriya. Ukimukubita amaso rero byasaga nk'ibidasanzwe kuri wowe, watekerezaga ko umuryango uzabyumva ute? Kuko wumvaga ko ari nk'ibindi bintu byabaye bitabaho. Nahise numva ngize ubwoba, ndavuga se ubu umugabo arabyakira ute? Ubu si ntarahita njugunya, gusa kubw'amahirwe mbona arabyemeye, turabana neza, aragenda nk'uko, kuko simujyana mu murima, aragenda agacinshuro akaza, iyo azanye tukarya, agashaka amata y'umwana. Ubwo nawe akabyihangana akabyakira uko yabibonye. Wumvaga yuko ubundi umugabo azahita guta burundu mugatandukana? Wumvaga aricyo gishobora kuza gukurikira? Numvaga aricyo kirakurikira, kuko narebaga umwana njye nkavuga sunda mutungutsa, noneho mutungukije no muri karitsiye abantu bakajya banca intege. Numva ko bagiye kujya boshya umugabo tugatandukana. Ariko kubw'amahirwe mbona ntago dutandukanye, aramfashije mu bishoboka byose, mu bushobozi yari afite. Abantu bagucaga intege gute? Bakubwiraga nk'aya magambo mama? Barambwiraga ati umuntu ubyaye umwana umeze gutya, atakeshi na keshi umugabo akunze kumuta akajya kwibyarira ahandi. Akajya kugera gute? Kwibyarira ahandi. Ubwo rero nanjye ubwoba bukanyica, nkahora mfite impungenge, ariko kubw'amahirwe ndabona ibintu nta kibazo. Abo bari abaturanye mu muryango we wabo umugabo? Wapi, ni abaturanyi, ni abaturutse hanze baza bareba umwana, abantu bavuga ngo nabyaye umwana w'imitwe ibiri gutyo gutyo. Ngo wabyaye umwana? Ngo w'imitwe ibiri. Kubera iki bavugaga ngo ni uw'imitwe ibiri? Nyine bareba, ubundi nyiri kwa muganga nyihamagara, bahise bumva ko nyine nabyaye umwana ufite ikibazo. Abenshi rero batari bamubonye bakajya bavuga ngo ni uw'imitwe ibiri. Ayo magambo kuri wowe wayumvaga nk'iki? Kuri njyewe numvaga ari ikibazo gikomeye, nkumva ngize agahinda gakomeye. Noneho najya no gukingiza nkabona abandi babyeyi ntago banyitayeho, nkabona baranyihunza. Ubwo rero nkabyakira gutyo kuko Imana ariko yari yamumpaye. Byabaga bitoroshye? Byabaga bitoroshye. Harabakubwiraga nk'ayo magambo nk'ayo kugusesereza se murebana amaso ku yandi? Hoya, nabyumvaga gutyo ati ni runaka, ariko simbi agaciro kuko abantu benshi bagiye bankomeza banyihanganisha bakavuga ati umwana azakira.
Reka tugaruke no kwa John. John, iriya nkuru iki kugera mu matwi nk'uko umufasha yarema bitubwira, we wumvise iki kuri wowe? Eh, ngiye numvise mbabaye cyane, ariko nanone numva nta kundi kone byagenda. Bitewe nuko nari nkijijwe, ndabyakira. Abantu benshi b'inshuti zanjye bakajya bansanga bakambwira ati umugore ubyara umwana umeze kuriya. Bavuga ko ubyara umwana umeze gute? Bavugaga yuko umwana wanjye ndetse ntaramubona, bampamagaraga bamwe bambwira yuko ngafite imitwe ibiri ndetse ngakagira n'amaso ane. Barabimbwira cyane, hanyuma njye nkagerageza guhamagara umugore wanjye amaze se bimeze gute. Akambwira ati usibye ko afite umutwe munini gusa nanone ufitemo ikibazo, ariko ntago ari imitwe ibiri. Abantu bakajya baza bakansanga bakambwira ati umugore ntago mugomba kubana. Dore ko aribwo bwa mbere nari maranye nawe igihe gitoya, nkumva ari ibintu bingoye, ariko nanone hamwe no gusenga niyo mfura yacu. Hamwe no gusenga nkavuga uti Imana ibikoze, hari impamvu ibikoze, hari icyo ishaka. Ariko njye nkavuga uko bisa kose njye nzaguma aho ndi umugore wanjye, umwana yapfa ndetse atanapfa, ariko tuzaguma tubane njye n'umugore wanjye. Haraho yaravuze ati yarafite ubwo bwo ashobora kuza yagera mu rugo kamwamagana uti uyu nguyu ndamutaye ngomba no gushaka undi. Iki gitekerezo muri wowe cyaba cyarajemo? Ese nimba kitarajemo, nta bantu mwamwarahuye bageze baguha izo nama? Ego, byabayeho inama, bamwe barazaga natangiye mbivuga. Barambwiraga bati umugore ubyaye umwana umeze kuriya ntago wakongera kubana nawe. Ese niba abyaye umwana ufite ikiriya kibazo cy'umutwe, ubutaha ntago azabyara inyamaswa? Bakambwira ati uko uracyari mutoya ugomba gushaka undi mugore muzima ubashije, hanyuma mukazabyara abana bazima. Ndavuga njyewe nawe ntago ari uko yabihisemo, ndetse no mu muryango wabo ntago ariko bimeze. Bishobora kuba ari ikibazo cyabayeho cyangwa se ari ikigeragezo Imana yaduhaye. Njye ntabwo nshobora guta umugore wanjye. Yego. Abo mu muryango wawe ntabwo bagutwamye cyane, bakaba bakubwira bati washatse nabi, yenda babyitirira ko byaba byaragizwemo uruhare n'umugore? Ntabwo byigeze bibaho, kubera yuko umukecuru wanjye niwe wari umuriho, niwe wari umurwaje, hanini niwe wajyaga mpamagara, kuko twaravuganaga njya kumva ndihebye cyane. Umukecuru wanjye akagerageza kundema agatima, akambwira ati ubwo umugore wawe atapfuye uko byasa kose muzabyara undi, ihangane. Rero ku muryango wanjye bo bumvise ko ari ikibazo kivutse mu muryango, ntabwo bigeze bampa akato cyangwa se kugira ngo duhe umugore wanjye akato. Baradufashije mu buryo bwose bari bashoboye, bakatugira inama, batwihanganisha. Ni nayo mpamvu ubu ngubu tukiri kumwe. John, reka rero duse naberekeza ku kindi cyiciro. Nigeze kugukubita amaso kare tuza, mbona uri nk'ahantu mu murima uri mukora imirimo yo guhinga, ni iki se biriya biba bimeze bite? Ni kwa guca inshuro umugore yavugaga, dusangize kuri ubwo buzima bwanyu. Ubwo ngubwo ikibazo kimara kuvuka, nahise ngurisha utwo nari mfite, akazo nari mfite ndakagurisha, ndetse n'agataka nari mfite ndagerageza mvuza umwana. Nk'uko nabivuza hose twagiyeyo, hanyuma nsigara nta hantu na hamwe mfite ho kwerekeza. Nibwo navuye aho nari ndi ndaza inzahangaha mudusanze. Ubu ngubu kara nakaraka umuntu yampaye ko kumuhengera kugira ngo mbone aho nakura amata y'umwana, ndetse naho nakora ibiryo byo kugaburira umudamu, dore ko umudamu we nta hantu akijya bitewe n'uko umwana ameze. Ubwo ngubwo niyo mpamvu ubonye nsanga hariya ndimo ndahinga, no kugira ngo ndebe ko nabona imibereho. Buriya nka kariya karaka se biba biri bugende bite? Ukuramo iki ikiba gishobora kugutungira umuryango? Iyo mvuye guhinga ndagenda nkamwaka amafaranga, nkagenda nkaguramo ikiro cy'ibirayi cyangwa se ibijumba, hanyuma nkaguramo igikopo cy'amata y'umwana. Niko bimeze. Kubera icyo umwana mumuha amata? Ni ukubera yuko ubwo agejeje amezi umunani ariko nta kindi kintu arabasha gufata kijyanye n'ibyo kurya. Reka mpite negera mama we. Mama, hano ndifuza kukubaza, ni impamvu ituma umwana mumuha amata gusa? Impamvu ituma umwana tumuha amata gusa, gukurura ibere byaramunaniye kubera ikibazo cy'umutwe. Nta kindi kintu ashyira mu nda, iyo ashyize mu nda araruka. Ubwo rero amata niyo abasha kugenda, kandi amata naho dufite tuyakura ni ukujya guhinga bubyizi tukabona igikombe cy'amata. Nuvuga ngo nta kindi kintu ashobora kuba yabasha kurya? Nta cyakashyize mu nda itaruka. Hari ku mutwe nigeze kubona ahantu, nimba mwatubwiye ko ari sonde, nimba ari iki, byagenze bite kugira ngo bayimushyiremo, imufashe iki? Nagiye kwa muganga iruri,
ngezeyo bamubaga hano ku mutwe noneho bambwira ko bamushyizemo agapira ko kumugabanyiriza amazi mu mutwe ubwo naraje mbona umwana umutwe wagabanyutse ariko nka nyuma y'ukwezi narongeye mbona umutwe utangiye kubyimba amaso aramanutse amanuka ajya hehe ajya mu hasi munuza mu imboni ziramanuka zijyamo hasi noneho ubwo hashize iminsi nibwo nongeye njya kwa muganga bampa transfer yo kongera gusubira I Kanombe noneho mbura ubushobozi kuko aho ndi ndacumbitse nta nzu tugira nta sambu ubwo nukubaho ducincuro gutyo kugira ngo turebe ko twabaho twatunga n'uwo mwana Okay, Johnny reka tugaruka hangaha avuze ko ngo aho mwari mufite hose mwari hagurishije? Eh, aho twari dufite hose twari hagurishije. Hanyuma hamutuye cyane twabasanze ndabona na akazu gatoya ukuntu nakanyu bimeze bite? Aka kazu naraje bimaje kunyobera. Ngura akabanza nako karananira kukubaka kubera amafaranga yaramaje kunshiraho. Ndaza ubwo ngubwo muhura n'umuvandimwe ahangaha amakazuke ariko arangije arambwira ati iyi nzu uzajya yishyira imibyizi 8 mu kwezi ubwo byumvikane yuko yari yatubwiye ko ari imibyizi 2 mu cyumweru ngiye n'umudamu ariko kubera yuko umudamu we aba ari ku kibazo cy'umwana yirirwa afasha umwana nta kindi kintu ajya abasha gukora ubwo iyo mibyizi yose 8 muri icyo cyumweru ni ngiyewe njyamo nkirirwamo nkakora kandi mba mfite no kugira ngo ndebe yuko najya kumuhaya nkamubonera amata ndetse n'icyo kurya cy'umudamu nanjye ubwo nkumva ari ibintu bingoye cyane ariko nta kundi kuntu nabigira nkagerageza ariko nkaba narayigeze kugira agatekereza nkavuga ese wagera ngo nkareba nk'ubuyobozi ko bwamfasha ariko n'ubu ngubu nta kintu ndabona rwose nkamwe mwagira ubuvugizi mutubugira hanyuma tukaraye yuko hari ikintu mwadufasha Hanyuma rero noneho kugeza uyu munsi babasabye ko mwasubira kwa muganga habura iki badusabye ko twasubira kwa muganga batubwiye ko tuzajya I Kanombe nanone hanyuma I Kanombe bakongera bakamucisha mu cyuma barangiza nyuma nta kindi kintu bamukorera no guhita bongera bakamutransfera bakamwohereza iruri ariko ubushobozi bwarabuze rwose nta mikoro dufite Hanyuma rero reka duse n'abakomoza ku byifuzo by'umuryango wanyu se habura iki kugira ngo umwana abe yavuzwa uburyo bw'imibereho yanyu muri rusange ni mutubwire Hanyuma uburyo bw'imibereho yo ntabwo turi hasi cyane ubwo ngubwo nkamwe mushoboye mwagerageza mukatuvugira urabona ikibazo cy'amata y'umwana n'imbogamizi kuri twebwe mubaye mushoboye kandi ndabizi yuko iki gihugu cyacu gishoboye mwatubonera niba mwadusabira inka natwe tukabana uko noneho umuntu azajya abasha kumukamira amata ye noneho tutagiye kuyashaka ahandi ndetse aka kazu rwose namwe mureba mubaye mwashobora niba hari ukuntu mwatuvugira tukabona inzu yo kubamo rwose mwamugize neza amata mumuha mukamisha gute bigenda biteye umuyabona gute amata biba bigoye iyo nagiye guhinga bakamudufaranga iritwe y'amata tuyagura amafaranga 250 hanyuma umubyizi wahingiye nk'amafaranga baguhemba ngaho ku munsi umubyizi amafaranga ni 700 amafaranga 700 yego ubwo ayo mafaranga 700 rero wongeyeho na ya mibyizi wishyura inzu kuyagabagabanya uburyo bwo gutunga urugo bigenda bite hanyuma tuganiriza utubwire uko bigenda ni ibintu biba bitugoye cyane kubera yuko iyo nkari amafaranga 700 mu kwezi ndi buvane imibyizi 8 ntari bukore birangora cyane nkabukuntu nabigenza ariko nyine umunsi umwe ukasanga turihanganye turaburaye turaryamye hanyuma ubundi ubwo twaba hari ukuntu byagenze ubwo iyo twagiye kwishyura ya mibyizi y'inzu iyo nagiyeyo uwo munsi kurya birahagarara kuko nta kuntu ukorera amafaranga 700 hari buvemo 250 amafaranga asigaye abari makeya turiyaranja iyo tuguzemo ikiro cy'ubugari turarya ubwo ngubwo wa munsi wo kujya kwishyura inzu iyo bya nagiye kwishyura inzu kurya turihangana ubwo ngubwo tukazageza tukazarya neza mama ibi ngibi byaba biri mu bituma neza neza warabuze amashereka burundu cyane no kurya indyo ituzuye ingidakwiriye nabyo bituma mbura amashereka kutabona igikoma nabyo bituma mbura amashereka
Hanyuma mugira telefone? Telefone irahari. Telefone yanyu mwayitubwira? Nimero zayo. 078 32 31 99 2. Wayisubiramo? 078 32 31 99 2. Yoni hari ikindi wumva yenda tutasoza yenda utabwiye abakurikira Afrimax TV? Ikindi rwose ndumva nta bintu byo kuvuga ibyo navuze ni ubufasha mubaye mwabunyemera rwose icyo navuga ni ukubashimira namwe nkabashimira numvisha ngo muri abanyamakuru mwitanze mugakora urugendo rurerure nta kuntu mutagize rwose gusa amwe Imana yonyine izabamera umugisha murakoze kandi murakoze cyane natwe rero nka Afrimax TV cyo dukora ni ukubasaba gukomeza kwihangana yego murakoze ntabwo ndi bwongereho byinshi ngira ngo mwabyumvise ni mu buryo bw'inshamake baragerageje babitunyuriramo uko bimeze uyu munsi ndetse n'igihe gishize cyane cyane ku bibazo bahuye nabyo bikomotse nyine ku kibazo cy'umwana wabo wavutse afite umutwe urimo amazi uyu munsi rero ibikorwa bikaba bikerekeza ku kuba bamuvuza ariko ubushobozi buri hasi uburyo bwo kubaho mwabwumvise uburyo bacumbitsemo uyu mubyeyi muramubona ni byinshi nabwo ndi bubisubiremo cyane gusa mpamye nshidikanya ko badukurikira umunsi kundi mukora byinshi murunganira benshi ari naho nizera nshidikanya ko uyu munsi ashobora kugira igiko tukazagaruka hano hari indi nkuru ivugwa itandukanye niyo turimo tuvuga uyu munsi mwakoze cyane kudukurikira iyi ni Afrimax TV online ngirango Jean Neponsa byumva nari imurundi mu karere ka Kayonza ni mu burasirazuba bw'u Rwanda ciao